Yesu ashimwe cyane. Amen. Yesu ahabwa icyubahiro. Hallelujah. Praise Jesus. Amen. Ikaze muri Angels Club Show. Nitwa Doreen, Nitwa Umutoni Diana. Sebakara. Nitwa Diana Kamugisha. Murakaza neza cyane mu kiganiro cya Angels Club Show. Amen. Yeah. Amen. Reka dutangire dusenga. Yes. Mwami Imana, mu izina rya Yesu turagushimye ko wongeye kudukingurira yo kongera kuvuga icyo ushaka ko tuvuga. Turagusaba nanjye kugira ngo udukoreshe maze uvuge icyo ushaka ko tuvuga, kandi Imana tukumve tumve ijwi ryawe. N'abarimo kutumva aka kanya, Mana ndakwinze kugira ngo ukingure imitima yabo, ukingure amatwi yabo, kugira ngo bumve icyo ushaka kuvuga. Hagire Mana yanjye umuntu ufashwa, natwe aba ariko dufashwa. Urakoze Mana yanjye, ubane natwe mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen. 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 Hallelujah. Uyu munsi ni umunsi mwiza, ni umunsi mushya, ni umunsi twari dutegereje. Ni umunsi n'abandi benshi bakomeje kutubaza ngo se muzongera ryari? Iki kiganiro muzongera ryari ko mutwicaje? Ariko nkababwira nti rwose kiri hafi. So rero ni wa munsi mwiza twari dutegereje. Nkuko bisanzwe rero bimeze, umuco wacu ni gusoma ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ririhagije. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga. Ijambo ry'Imana nta kintu waryongeraho. Ijambo ry'Imana nta kintu wariteraho kugira ngo rikunde rigire imbaraga kurushaho. Ririhagije. Ijambo ry'Imana rifite ubushobozi. Right. Ya rifite ubushobozi. Ni ijambo ry'Imana. Hari indirimbo negeze kuririmba ya Isaka ivuga ngo ijambo ryawe narigize impamba izangezi wawe iwawe, ijambo ryawe narigize impamba izangezi wawe iwawe. Tan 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 tan. So ijambo izangezi iwawe ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana niyo mpamba nyampamba. Ijambo ry'Imana ni impamba. Reka dusome rero insanganyamatsiko yacu uyu munsi. Turaza kuganira ku gutegereza. Yes. Hallelujah. Turaganira ku kintu cyitwa gutegereza. Se gutegereza ni iki? Utegereje iki? Utegereje nde? Gutegereza ni iki? Ninde utegereza? Niba utegereje, utegereje iki? Sorry. Utegereje ukora iki? Utegereje ukora iki? So reka dusome muri Yesaya igice cya 40. Duhere ku murongo wa 30. Ndasoma muri Bibiliya yera. Imana ishimwe kubwira technology na telefone, tugenda na Bibiliya ahantu hose. Abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose. 31. Ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya. Amen. Bazatumbagira mu kirere, bagurukishe amababa nk'ibisiga. Baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Reka Diana asome muri Bibiliya y'Icyongereza twumve naho. Bibiliya y'Icyongereza narebye nyine muri Isaiah chapter 40 verse 30, bere kuri verse 30. Ariko iyi version ni version yitwa The Message. Rero The Message ari ukuntu ifatanya verses. Nk'ubu ngubu ihereye nko kuri verse 27 ikageza kuri verse 20 kugeza kuri verse 31. So aravuga ngo, why would you even complain, O Jacob, or whine, Israel, saying God has lost track of me? He doesn't care what happens to me. Don't you know anything? Haven't you been listening? God doesn't come and go.
God lasts. His creator of all you can see or imagine. He energizes, verse 30, he energizes those who get tired. Wow. Gives fresh strength to dropouts. Wow. Forever young people tire and drop out. No, for even young people tire and drop out. Young folk in their prime stumble and fall, but those who wait upon God get fresh strength. Yes. They spread their wings and soar like eagles. They run and don't get tired. They walk and don't lag behind. They don't lag behind. Ntabwo bakururuka. Yes. Uyu munsi rero turavuga ku gutegereza. Iyo ngewe ntekereje ku gutegereza, dutegereza kenshi. We wait all the time. Buri gihe turategereza. Yes. Kandi nta muntu utaraca mu gutegereza. Buri muntu wese arategereza. Hari ikintu aba ategereje. Hari ibintu twicara dutegereje. Ku bantu bakora ku mushahara, abantu bakorera umushahara bategereza umushahara ku kwezi. Kuva umunsi batangiye gukora kugeza igihe bari buhembwe, hagati baba bategereje. Iyo umuntu mu rugo atetse ibiryo ategereza ko bishya. Ntabwo ubyarura bitarashya. Hari igihe cyo gutegereza. Umuntu wese aca mu gihe cyo gutegereza. Umumama utwite agomba gutegereza amezi 9 akabyara. Umuntu urwaye uri mu bitaro ategereje ko, tuvuge niba arwaye amaguru amanitse cyangwa se hari ukuntu bagenda bamwunga wenda, baramubwira bati igihe runaka, hari n'igihe bamuha amezi. N'undi muntu urwaye indi ndwara iyo ari wese ari mu bitaro abirimo avuga ati nzakira ryari, nzataha ryari. Ategereza igisubizo cya muganga. Uzi ko hari ubwo utegereza na SMS, igisubizo cya SMS. I know. Umuntu ashobora kwandikira SMS cyangwa se ushobora kwandikira umuntu SMS akwandikira Diana. Ngomba gutegereza igisubizo cyawe. Yes. Wansubiza ako kanya, wansubiza ejo, wansubiza ryari, ariko njyewe ndi muri kwa gutegereza, waiting. Ndi muri waiting. Yes. Turategereza. Iyo n'umunyeshuri arimo kwiga. Mbese ni ukuvuga ko nta muntu udategereza, nta muntu utarategereje. Twese duca muri process yo gutegereza. Gutegereza ibisubizo byo wasengeye. Gutegereza yewe n'abantu babwiriza. Urabwiriza, pastors babwiriza, akabwiriza. Utegereza ku Mana, utegereza Imana cyangwa se agategereza response y'abantu. Ibyo nabwirije barabyumvise. Ni ukuvuga ngo twese ibihe byose duca mu bihe byo gutegereza. Hari n'igihe utegereza ijambo wabwiwe. Tuvuge nk'umukobwa ashobora kubwirwa ijambo n'umusore akamubwira ati ndagukunda kandi ifuza kuzagushaka. Iyo umuhungu acecetse, wa mukobwa ategereza rya jambo rizamacuwaringa ryari ese bizaba. Umukobwa abategereje ubukwe, umusore nawe bategereje, bega abantu bose baba bategereje. Yes. Ariko hagati aho umuntu ategereza kuri iki? Umugore yasamye inda, kuva ubusamye inda ukagera ku gihe cyo inda kuvuka, umugore akora iki? Ategereza kuri iki? Exactly. Ategereza ajya kwa muganga. Yes. Ategereza kurikiza amabwiriza yo kwa muganga. Akora siporo. Ntabwo yicara gusa ngo oya. Hari ibyo ategereza akora akazi. N'abakozi ba leta cyangwa se abantu bakora imishahara. Yes. Mu gihe batarahembwa barakora. Barimo bakora. Hagati aho barategereje amafaranga, imishahara. Ariko barimo barakora. They are busy. They are keeping themselves busy. So, none se
ibyo biri aho ngaho reka tuvuge ku gutegereza ku Mana. Gutegereza Imana bivuze iki? Gutegereza Imana rero bivuze iki? Gutegereza, waiting on the Lord. Gutegereza Imana. Gutegereza Imana ni iki? Bivuze iki ku buzima bwacu? cyane. Ni what is waiting? What does it mean to wait on the Lord? Hari akantu mu kanya nasomye ko umukozi w'Imana Dr. Charles yohereje kuri group. Dr. Charles Mugisha ni pastor wa New Life Bible Church. Yanditse aravuga ngo don't be anxious. God works the long term. The children of Israel were not taken into the promised land overnight. Avuga nyine ngo rekeraho guhangayika ngo kuko Imana ikorera mu gihe kirekire. Ngo abana b'Isirayeli ntabwo bahise bagera mu isezerano, mu gihugu cy'isezerano mu ijoro rimwe, ntabwo bahise bagera muri icyo gihugu cy'isezerano. Wenda niyo naba ndekeye aho ngaho no kuvuga ngo abana b'Isirayeli bari bategereje igihugu cy'isezerano. Uribuka ko bavuye muri Egypt bagomba kugera mu gihugu cy'isezerano. Uzi imyaka yaciyemo ko yari imyaka 40. Ariko Imana yari ifite plan yo kubakisha, yari ifite umugambi w'iminsi mike. Actually nyirango ni iminsi 7. Ntabwo nibuka neza iyo minsi kuko abantu bayivugaho mu buryo butandukanye. Bamwe bavuga ngo iminsi 7, abandi yari urugendo rw'iminsi 3. Ntabwo aho ngaho theology yacu ntabwo irizi neza. Ariko bagombaga kugira igihe gito cyane, ariko bamaze iyo myaka yose. Noneho rero turimo kuvuga ngo nawe udukurikiye muri uyu mwanya hari ikintu utegereje, hari ijambo wabwiwe utegereje. Aha ngaha rero nibwo hano tumaze gusoma muri Isaya havuga nyine uhereye kuri igice cya 40 umurongo uhereye kuri 30 havuga ngo abasore b'imigenda bazacogora, bazaruha, n'abasore bazagwa rwose. Ariko abategereza Uwiteka, aho ngaho ni nshaka kuvuga gutegereza Uwiteka. Gutegereza Uwiteka bivuze iki? Ese Uwiteka bamutegereza bate? Umutegereza ukora iki? Kuko habamo gucogora, habamo kuruha, habamo kurambirwa, habamo uvuga ngo ibi bintu ntegereje Uwiteka kuko hashize igihe kirekire. Ko wambwiye ngo uzantabara, ko wambwiye ngo uzampa umwana, ko wambwiye ngo uzatuma niga, ko wambwiye ngo uzankiza, ko wambwiye ngo uzankorera ubukwe. Abiri ko covid ikomeje, ko imibare geraho ikiyongera, ubundi ko gutegereza turategereje. Noneho rero twabifatanya na kiriya cyanditswe cyo Yesu yaraje aradupfira bya byacu. Yesu ajya mu ijuru, ariko aratubwira ati nzagaruka mbajyane. Ari nawe yavuze ngo ni abigishwa ngo ni mugende mutegereze Mwuka Wera. Mutegereze, ntabwo bazi igihe azamanuka Mwuka Wera azaza, ariko barategereje kandi Mwuka Wera yaraje. So no kuvuga ko Imana Uwiteka aravuga iyo wategereje cyane. Bishobora gutinda, bishobora gufata imyaka, bishobora gufata amezi, bishobora gufata iminsi. Babaho y'abazima 14. Ahangaha niho nshaka gushimangira. Tegereza Uwiteka, komera mutima wawe uhumure. Haleluya. Ujye utegereza Uwiteka. Utegereza Uwiteka. Sinzi icyo Imana yakubwiye, sinzi isezerano ufite ufatanye n'Imana. Ushobora kuba utegereje pe. Ariko kunyura inzira y'ibusamo ya vuba kubera ko warambiwe, ibyo biri even worse. Ni bibi cyane kandi bibaho cyane pe. Abantu barishakashakira inzira kubera ko barambiwe gutegereza. Ariko rero hari ukunesha mu gutegereza, hari ubutsinzi mu gutegereza. Haleluya.
hari umuntu ejo twaganiraga twibuka ukuntu Mose yari agiye gutangira gucungura abana b'Isirayeli afite imyaka 40. Imiterere yacu cyangwa se uburyo tuzi Imana reka tubyite karata, ni training umuntu aba arimo gucamo, ni amahugurwa. Yes, ni amahugurwa umuntu aba arimo gucamo. Ndashaka kuvuga ku kiriya cyanditswe cya Yesaya 40:30 aho avuga ngo even the youth shall faint and be weary, and the young men shall fall exhausted, but they who wait on the Lord shall renew their strength. Yes. Icyo cyanditswe kivuga ngo n'abasore bakomeye n'abari fit n'abafite imbaraga bagira aho ngaho bagacogora. Ni ukuvuga ko imbaraga zacu zifite limit. Yes. So dukwiriye kugira positive attitude yo mu gihe dutegereje. Hari akantu Joyce Meyer yigeze kuvuga ngo wa mudamu we uri single udafite umugabo uri single, imodoka nigupfiraho mu muhanda ntukarire, jya utekereza ngo ubanza ahubwo ahangaha ariho ngiye kubonera umugabo uri bumfashe gusunika iyi modoka ikava hano, cyangwa uri bumfashe. Mbese yatwisha kugira attitude iri positive. Yesu yari afite inshuti yitwa Lazaro. Bari inshuti. Lazaro aza kurwara. Yesu arabimenya. Abimenye ntiyaza gusura inshuti. Oya, ntiyahitaze. Akomeza ibyo yakoraga. Yewe Lazaro arapfa. Amaze no gupfa Yesu arabimenya ko yapfuye. Ntiyaza. Bamutumaho ntiyaza. Yesu ahitamo kuza nyuma umuntu yarapfuye kera. Barategereje ngo aze kuko bari bazi ibyo bitangaza Yesu akora. Bari babizi. Bari bazi ngo Yesu ubwo akiza abandi yabura gukiza inshuti ye. Ubwo akiza abandi kandi no twamutubye azaza reka dute. Ngo yarahatindaga, yajyaga atinda hari. Atindayo. Aranje ntiyaza. Arapfa. Lazaro. Yesu abona kuza. Nyuma y'iminsi ine, my friend. Nyuma y'iminsi ine. Ariko Yesu yashaka kubereka ko mu gutegereza hashobora kuvamo ikindi kintu cyiza kirenze. Yashaka kwerekana ubwiza bwa Yesu through gutegereza kwabo. Yashatse kubereka ko Yesu yashatse kwereka abantu ko ari we muzuko. Is the resurrection and life. Yes. Those abamutegereza rero naho bapfa bazazuka. Yes. Kuko Lazaro nawe yategereje ngo inshuti ye ize, ariko yaraje aramuzura. Bashiki be baramutegereje, finally Yesu araza aramuzura. Hallelujah. Hari ibintu byawe bishobora kuba byarapfuye, byaranaboze, ukavuga uti byararangiye. Ushobora kuba ufite umwana wakunaniye, ushobora kuba ufite n'ibintu byinshi duhora dutegereje, dusenga, twizera, tukongera tugasenga. Wenda baranaguhanuriye bati bizagenda neza, urategereza hashira imyaka. Ni ukuri komeza. Dosiye warasezeye. Yarahambwe dosiye yarahambwe. Warategereje. Warabyibagiwe. Nyamara hari Yesu uzura ba Lazaro bapfuye. Bategereje. Bya Lazaro byinshi bishobora kuba bipfuye mu buzima bw'abantu, ariko Imana igibizura. Igibizura iyo utegereje, igibizura iyo wihanganye, igibizura iyo weze imbuto yo kwihangana ugategereza. Wow. Hallelujah. Njya nibaza ese iyo tuvuge nk'uri kintu cyose ushatse ukagisaba Imana ikakiguha. Uruko usenze Imana amafaranga ako kanya ikayaguha.
Mana hindura umugabo ako kanya ikamuhindura ubwo se tuba turi in control twaba turi in control ni twebwe twaba turi muri in charge muri control ariko Imana yemera ko habamo gutegereza kugira ngo tubone ubwiza bwayo kugira ngo dutunge n'ubwenge dutunge ubwenge ako kanya Imana yemera gutegereza kwacu kugira ngo dutunge ubwenge kabisa ubwenge bw'Ubumana dusenge twige gusenga twige kwihangana twige gukora ibindi bintu dutegereje ubwo ni ubwenge ntabwo rero buri uko tushatse ikintu ako kanya ukibona ntabwo Imana nta kintu yabi rwose twaba turi in control tuyibwira turi muri control y'ubuzima bwacu gutegereza ni byiza nk'uko nguko waruvuze twiga no gusoma ijambo ry'Imana twiga n'ibirimo kuba ku bandi actually gutegereza bituma uca bugufi bituma uca bugufi ntiwirate ku bandi bantu ngo ugendere hejuru y'abandi bakandagira ku mitwe warabazonze gutegereza bicisha abantu bugufi noneho bagashobora no kumva ijwi ry'Imana bagatunga ubwo bwenge bw'Imana gutunga ubwenge bw'Imana no gutegereza ikindi navuga ni ukudatakaza umwanya dutegereza uri mu cyumba cyo gutegereza ntabwo ari byiza kwangiza umwanya uri cya cyumba cyo gutegereza ni ukuvuga ngo igihe utegereje wakibyaza gute umusaruro ukakibyaza umusaruro igihe utegereje ukakibyazamo umusaruro so gutegereza Imana rero ni ibintu byiza cyane ni isomo ni training ni amasomo ni amahugurwa ahoraho buri umwe wese uko yaba ategereje mumenye ko hari ibyiringiro mu gutegereza hari ibyishimo mu gutegereza ntabwo tugomba gutegereza tubabaye turi mu gahinda ahubwo dutegereze turamya dutegereze twishimye dutegereze dufite positive attitude ntabwo nzi icyo urimo gucamo ntabwo nzi ibyo utegereje ntabwo nzi wenda utegereje akazi gukira indwara utegereje wenda umugabo wawe ngo ahinduke akizwe cyangwa umudamu wawe ahinduke akizwe wenda ufite abana bakunaniye warasenze urategereje ngo Imana izabahindure cyangwa n'ababyeyi ni byinshi umuntu aba ategereje ariko reka nsome kino cyanditswe kiri mu Baroma igice cya 5 umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 5 aravuga ngo ariko si byo byonyine ahubwo twishimira no mu makuba yacu kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza uko kunesha kugatera ibyiringiro bene ibyo byiringiro ntibikoza isoni kuko urukundo rw'Imana rusabya mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe amen so murakoze cyane kudukurikira uyu munsi dutegereje reka dutegerezanye kunezerwa ibyiringiro n'amahoro no kwizera Yesu abahumugisha ikindi rero mutumenyeshe ko murimo gufashwa mutumenyeshe ko mukurikiye mukora share mukora like mukora na subscribe tubararikiye ikiganiro cy'ubutaha cya Angels Club Show mu cyumweru gitaha shalom